من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والسلام على رسول الله الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ikuzo n'ishimwe nawe ndi bikwiriye uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Ndasaba Allah yuko yataka intumwa ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bamalayika akanayihundagazaho amahoro yo nabayo mu rugo n'abasangirangendo bayo n'abazayikurikira mu byiza kugeza ku munsi w'imperuka. Saba Allah yuko yadushyira muri abo ngabo, Allahumma amin. Hanyuma y'ibyo bagaragu ba Allah, turakomeje amasomo yacu y'urumi rw'icyarabu, aho tukiri musubiramo igitabo Durusu fi Ta'limi al-Kitaba, amasomo yigisha gusoma mu rumi rw'icyarabu. Aho tugeze rero ku somo rya 11. Isomo rya 11 ni isomo akenshi rishingiye ku nyuguti ya kaf, inyuguti ya kaf ndetse na fa, inyuguti ya fa ndetse na kaf, ko wabivuga kose. Izi nyuguti ebyiri, fa dusoma fa nkuko twabibonye, qaf tukayisoma gutyo qa qa, ikaba iri mu ngudu. Ikindi cya kabiri, izi ni nyuguti zifatana ahantu hose, zaba zabanjirijwe cyangwa zakurikiwe. Iyi ni fa cyangwa qaf igihe yabanje, hanyuma iyi ni qaf cyangwa fa igihe iri hagati, hanyuma ubu ni uburyo ushobora kwandika iri mu mpera cyangwa ishusho ryazo muri rusange. Nanone fa ikandikwa hejuru y'umurongo umuntu wandika mu kayi y'imirongo, qaf ikaba imanuka aho gatoya nkanuma. Barimo baratubwira ngo isma waradid thumma ktub, umviriza unasubiremo hanyuma wandike. Nkuko twabibonye, twabonye yuko iyi myitozo ibishaka kutwereka izo nyuguti uburyo ziza mu magambo nkuko tuba twazivuze, imisingi n'amashusho yazo n'ibiziranga. Iyi ngiyi ni fa iri ku ntangiriro y'ijambo, iyi ngiyi ni fa iri ku ntangiriro y'ijambo, hanyuma iyi ngiyi ikurikira ikaba fa irimo hagati, iri hagati mu ijambo, hanyuma iyi ngiyi ikaba fa igihe iri ku mpera nk'uko twabibonye. Noneho angaha rero ni ingero haba mu gusoma ndetse no kwandika izi nyuguti, fahaswa kifahun waqafa. Hanyuma izo ingero enye za mbere batwereka kuri fa, ingero enye za kabiri bakatwereka kaf. Iyi ni kaf iri ku ntangiriro y'ijambo, hanyuma iyi ni kaf, iyi ni kaf iri hagati mu jambo, hanyuma iyi ni kaf igihe yaje ku mpera y'ijambo. Turakomeza rero muri iri somo, bashizemo isomo riri farari cyangwa se rishamikiye ku masomo yo gusoma no kwandika, isomo ryo rya alifu na lam, ari ryo bita al-ta'rif, alifu na lam imenyekanisha. Twabonye yuko iyi alifu na lam, iyi ngiyi alifu na lam, idutandukanyiriza izina rusange cyangwa se izina ritihariye n'izina ryihariye. Ni ukuvuga ngo iha izina umwihariko. Hano hari amagambo ariho tanwin agiye yanditse, qalamun, fajirun n'andi magambo agiye akurikira. Noneho hakaza noneho hakaza hakaza andi magambo yanditseho urugero al-qalamu, al-fajru, al-qamar. Mwitonde murebe neza. Nubwo amagambo ya mbere ari rusange, qalamun hagiye hazaho tanwin, hagiye hazaho tanwin, hagiye hazaho tanwin kumera, qamarun, fajrun gutyo. Noneho ahangaha tanwini yagiye itakara, nivuga ngo bishatse kuvuga ko nk'uko twabibonye, iyo alifu na lamu byinjiye mu jambo, icya mbere ritakaza tanwini, icya kabiri rigahita riba umwihariko. Niba kalamu ari amakaramu muri rusange,
القلم يو نكرم بجيت نكرم بجيت نعم تراكمج تدريبات إمنيتوز التدريب الأول إمنيتوز وعمري بركوفوغا أدخل التعريف إنجز ألف ونرام إمني كانيشا mumagamba akurikira wa ghayri dabt akhiriha uhindure kumera y'amagambo impamvu kibavuze ngo uhindure kumera y'amagambo twabonye yuko iyo alifu na lamu byinjiye mu jambo niba hari tanwini tanwini va akajyaho dhamma gusa cyangwa kasira gusa cyangwa fataha gusa bisobanuye ko hano rajulun ni umugabo wari we wese ariko arrajulu ni umugabo runaka tabibun ni umuganga wari we wese tabib at-tabibu numuganga runaka gutyo gutyo na twakomeje atadribu thani umwitozo wa kabiri umwitozo wa kabiri barimo baravuga ngo ihdhifi al at-ta'rifi min al-kalimat al-atiya wa ghayr dhabt akhiriha ngo siba alif na lam bimenyekanisha mu magambo akurikira unahindura inyajwi iri kumera nubwo ngo nituyisiba aragaruka utanuye hano niba hari as-sayyaratu nidu siba turavuga ngo asayara nako sayaratun kuya ko dukuyeho alifu na lam hazaho tanwini hajaho alifu na lam tanwini kagenda gutyo gutyo ubwo nuwa ngo ibyo bintu tuba tugomba kubimenya atadribu athalith umwitozo wa gatatu ikara ma yali thumma ktubu soma ibi bikurikira hanyuma unabyandike twabonye ko ikiba kigamijwe muri iyi myitozo ari ukwitoza gusoma no kwandika za nyuguti ziba zabanje n'ubundi barimo baravuga ngo afaktu kabla alfajri nabyutse mbere ya alfajri murabona harimo kaf na fa muri zinero fakumtu fakumtu ndangije ndabyuka mva mu buriri fakumtu min firashi mva mu buriri ndabyuka mva mu buriri fatawaddatu ndatawadha fatawuzu wa aykadtu muri kubona ko hagiye harimo kaf na fa wa aykadtu rifaqi lisala njutsa bagenzi banje kugira basali faqamu watawaddu barabyuka baratawaza thumma talakna ila almasjid turangije nyuma twerekera ku musigiti fa sallayna fi safil awwal dusengera ku swafa ya mbere ku murongo wa mbere thumma jalasna hanyuma turicara nakara alquran alkarima dusoma qurani alkarima urugeranga hari ikosa kwa ko injimo alfu nala bashizeho atanwin ni ngombwa ko icyo gihe atanwini ivanwaho ni ngombwa ko atanwini ivanwaho hagasigara fatha yonyine hagasigara fatha yonyine hanyuma ila shuruki ashams kugeza izuba rirashe ubwo tugashiraho kasa ila shuruki shams hanyuma atadribu rabi umwitozo wa kane baravuga ngo ajibu anil asilati atadiya subiza ibibazo bikurikira nkuko twabibonye ibi bibazo bishingiye ibibazo bishingiye ku byo kuri biriya twabonye bishingiye kuri biriya twabonye cyangwa se kuri ura mwandiko twasomye nkuko twabibonye mata afakta ni ryari wabyutse ugasubiza gukomeza imla hanyuma icyandikwa twabonye yuko gihabwa abanyeshuri kugira ngo umwarimu amenye uburyo abanyeshuri basobanukiye isomo adarsu thani ashar isomo rya 12 harimo inyuguti ya kaf ndetse na la iki gitabo uwacyanditse mu ntangiriro iyo ubisomye insha Allah ninza kubaha igitabo cyose muzabibona iyo usomye mu ntangira avuga uko yagiye afata inyuguti ebyiri ebyiri cyangwa eshatu inyuguti zigiye zijya gusa akazishyira hamwe hanyuma inyuguti zidasa buri nyuguti akayiha umwihariko niyo mpamvu anga mu ntangiriro hariho kaf na lam bijya gusa ariko ntabwo bisa niyo mpamvu kaf bayishyize ukwayo na lam turaza kubona hirya iyi ni kaf iri ku mbere uku nguku niko yandikwa hanyuma iyi ngiyi ni igiri hagati hanyuma iyo itangira yandikwa nanone gutya ariko hakaba hatariho aka kantu kavanwaho akangaka kari kumera iyo igiye itangira yandikwa gutya ari n'ubundi buryo bwinshi isma waradid thumaktub hanyuma igasomwamo kaf bitandukanye niyo twabonye mbere iya mbere twavuze ngo dusoma
قاف عليك إنجي نكاف نعم اسمع وردد ثم اكتب umviriza hanyuma unasubiremo nurangiza wandike ibi ngibi ntabwo nzajya mbisubiramo cyane ikigamijwe twamaze kukibona ahubwo nzajya mpita ntanga ingero nk'eshatu iyi ni kaf iri ku ntangiriro nk'uko twari twabivuze uburyo yandikwamo kaf iri ku ntangiriro murayibona uburyo yandikwamo tugasoma kataba hanyuma iyi ni kaf iri hagati tugasoma makatibu urikumva ntago ndavuga makatibu hanyuma iyi ni kaf iri kumera tugasoma dahika n'andi magambo gukomeza tayib nono iyi ngiyi ni ni lamu none murabona ko lamu bayishyize ukwayo kubera ko izi nyuguti ni inyuguti zidasa na iyi ni lamu iri ku ntangiriro hanyuma iyi ngiyi ni igihe iri hagati hanyuma iyi ni igihe iri kumera hakaza ijambo lamaa lamaa murabona ko lamu ahangaha itangira hanyuma ahangaha malaka murabona ko lamu iri hagati hanyuma nakara murabona ko lamu iri kumera tayib turakomeje atamyiz baina alkaf walqaf itandukaniro riri hagati ya kaf na qaf nukubera iki iri tandukaniro barishyizeho ni kathratul akhta nukubera amakosa menshi y'abantu mu kuzitirana ni mimma yuktharu fihi al akhta fi alsinati al kathir ni zimwe mu nyuguti zikorwa amakosa menshi mu kuzitiranya mu kuzisoma ku bantu benshi iyi turasoma ngo kana hanyuma hari tugasoma qala nukuvuga ngo imwe ni yapimye yarapimye yararenze yani yarenze ibiro hanyuma nongo kwa kundi turengesha ingemeri iya kabiri ni qala bisobanuye ngo yaravuze urumva rero uramutse uvuze nabi wabyitiranya niyo mpamvu ahangaha uba ugomba kubisoma ukanabitandukanya yankuru na yankuru ukamenya ko bitandukanye تدريبات ميتوز التدريب الاول ميتوز وامري رتب الحروف التاليه لتكون منها كلمات anga twabonye ko ari umwitozo wundi mbere twaravugaga ngo huze inyuguti aha tugeze noneho gutondeka inyuguti aha gutondeka inyuguti kigamijwe no kugira ngo tumenye noneho umunyeshuri urwego ageze gusa nkuko nabibabwiye ibi ngibi ibi biba biri aha ngaha kugira ngo bize bisaba ko ayo magambo ima ari mu somo ryatambutse cyangwa se kubera yuko nkuko nabibabwiye hari ibitabo umuntu iyo ari kwiga iki gitabo abyigana nabyo bikamufasha gusubiza ibi ngibi niyo mpamvu aya magambo yo ntago wenda ntarenganya buri wese kuba atabashije kuyasubiza biragora ariko nyine inshallah tukagerageza hari ijambo ahangaha twabonye mu somo ubwo ndibuze kurisubiza ndandika ngo ahangaha ijambo twabonye mu somo dahika ni ukuvuga ngo kubisubiza ndaza kwandika dahika na ndamutse mbitondetse nakwandika ngo yangane gato ndaza kwandika ngo dahika aha ni urugero ntabwo byose ndibuze kubisubiza bitewe n'igihe dahika murabona ko mvanye imijambo ariko babanje ha na ba naam nari nibeshe ijambo ni yadhaku nango bafashe inyuguti barazicangacanga noneho ngewe ngomba kugira gute kuzitandukanya ubwo ndandika yadhaku yadhaku ushyiraho haraka gatoya biragoye ukuntu na murabona ko nkoze ijambo ririmo kafu ubundi aya magambo arimo kafu na ra gusa nongo nibyo birimo hanyuma aha ngaha hari ijambo ubwo ndibuze gukuramo urumva hano hari ijambo ndibuze gukuramo hano hari ijambo ndibuze gukuramo hano hari ijambo ndibuze gukuramo gutyo urumva
nk'ubu ngubu aha ngaha iri jambo na ryo riri mu somo urebye mu somo ntabwo wariburamo ririya jambo ari ryo iri ngiri milqatu murabibona ariko si yose gusa menshi arimo milqatu ni ijambo biza aha ngaha tugasubiza libasu cyangwa se undi wenda yabo n'irindi jambo ryemewe mu cyarabu na aha ngaha tugasubiza makatibu cyangwa n'irindi jambo ryajyana rikajya aha ngaha hanyuma aha ngaha tugasubiza ngo aha ngaha tugasubiza ngo kalilun aha ngaha tugasubiza ngo yahkumu cyangwa se hakimu aha ngaha tugasubiza ngo kusurun n'andi magambo kusurun cyangwa undi agasubiza ngo surukun ayo ushaka hanyuma aha ngaha rasulun amagambo kabura yasubije ariko ziba ari inyuguti bagiye bacangacanga atadribu thani umwitozo wa kabiri ikara iljumali atiya thumma ktuba soma interuro zikurikira nurangiza uzandike aha ngaha kataba kamilu كامل عنوان كتب كاملا عنوان الكتاب هنگا واري ماشي ويندا ايا ناندي ما سومو تزاري كتب كاملا عنوان الكتاب لبس علي ملابسه الجديد ارسل خالي حكيم رساله الى والدي aya magambo yose ukayasoma ukanayandika ukanayasubiramo inshuro nyinshi kugira ngo bigufashe ibi biri mu bifasha abanyeshuri imla noneho ni icyandikwa ingibi twagiye tubibona ko umwarimu ahereza nk'uko twanabibonye kare ahereza umunyeshuri icyandikwa kugira ngo yitoze kwandika amwe mu magambo tayibu alamu alqamariya hari alamu alqamariya twabonye ko hari alam alifu na lamu imenyekanisha iriya alifu na lamu igabanyijemo ibice bibiri igice cya mbere twabonye ko ari alamu alqamariya lamu y'inyakwezi na alamu ashamsiya na lamu y'inyezuba ikizakwereka alamu alqamariya ni uko lamu irasoma ijyaho sukuni naho ikizakwereka alamu ashamsiya ni uko lamu idasomwa ahubwo hagashirwa shadda ku nyuguti iyikurikira na aha turabona ngo al afu urumva ko lamu isoma al baladu al jamalu gutyo gukomeza hanyuma aha ngaha tukavuga ngo atilmidu murumva lamu isomwe athamaru ariko lamu irahari adarusu lamu ntabwo isomwe ariko irahari alabanu aha nimukeke ko lamu ari yo isomwe iyasomwe ni lamu ya kabiri kubera ko ijambo umwimerere waryo ritangizwa na lamu na التدريب الثالث نيتوزو وغتاتو ميز اللام الشمسية من القمرية من الكلمات في الكلمات الآتية تاندو كان يلام ينيا زوا مري نلام ينيا كويز مغامبا كوري تيرا وبغو نوكو جيندا وغشيرا أمغامبا ريمو لام ينيا كويز وكواي نلام ينيا زوا وكواي نعم الدرس الثالث عشر اسمو رجاتو من غتاتو براتو جيرباتي mim ndetse na nun aha ngaha iri somo riratwigisha kuri mim ndetse na nun nk'uko twabivuze inyuguti zidasa buri imwe iba ari ukwayo niyo ngo aha ngaha hari amagambo ariko buri imwe iteye ukwayo niyo ngo mim yandika ukwayo na nun ikandika ukwayo nun ku mpera y'amagambo iramanuka munsi y'umurongo ariko ubusanzwe yandikwa hejuru y'umurongo uretse igihe isoza na mim aka kantu gasoza ka nyuma kayiri aka kantu kamanuka niko kagira gute niko kamanuka munsi y'umurongo naho iki gice cyo hejuru kikajya hejuru y'umurongo ikindi zikaba inyuguti zandikwa zigafatana niyo zibanjirije n'izikurikira iyi ni mimu iri hagati hanyuma iyi ni nuni itangira iyi ni nuni iri hagati naho turaza kubireba ingero enye za mbere zirimo mimu hano iyi ni mimu itangira nk'uko twabibonye iyi ni mimu iri
ku ntangiriro iyi ni mimu iri ku mpera iyi ni mimu irimo hagati ngira ngo biragaragara na hanyuma hanyuma twakomeje iyi ni nuni itangira iyi ni nuni iri ku ntangiriro hanyuma iyi ni nuni iri hagati hanyuma nuni iri ku mpera wenda twareba iyi ngiyi iri ku jambo amin ngira ngo birerutse kandi biragaragara na tayibu tadribat imyitozo atadribu awal umwitozo wa mbere ضع في الفراغ فيما يلي كلمة مناسبة تحوي حرف الميم أو النون. نقشيرا مريب بكوريتيرا أما جامو أري من يقطي ميم تشانغو نون. نوانغ إيران بريو سوا سوبي زاري غومبا كوباري ريمو ينقطي نون تشانغو إس ينقطي ينون. هنو هري الولد في السرير. إبي بسبب جابت من أبغي يبيعنا نيتي كجيل بسوبيز. نعارو كوبي أبجيو سه بري موسوم. Gusa hagiye harimo inshinga ni inshinga hariya iri buze gukenerwa ubwo ndavuga ngo yanamul waladu fisari cyangwa se namal waladu fisari umwana yaryamye ku gitanda none angaha ndaza gushyiramo nk'ijambo wenda ririmo nuno al misbahu munirun itara ritanga urumuri najaha talib fil imtihan umunyeshuri yatsinze mu bizami imtihan urumva ko harimo mimi hadha urumva angaha ubwo ndaza kuzana inuza hadha qalamuka iyi ni ikaramu yawe wadhaka qalami nahiriya ni ikaramu yanjye iyi ni ikaramu yawe iriya ni ikaramu yanjye na hano waktu turaza gushyiramo ijambo ririmo nuni wenda tuvuge ngo hana waktu salati adhuhri igihe cy'iswala ya dhuhri cyageze aha wenda tuvuga ngo al muslimu yarhamu sagir umuyisilamu agirira mu mwana wa yahtarimu lkabir n'umwana akubaha umukuru na atadribu thani umwitozo wa kabiri ikra surati lfatiha thumma ktubuha soma surati lfatiha hanyuma uyandike no mu byatumye wenda umwanditsi w'igitabo yashyiraho surati lfatiha ngo tuyisome harimo kuba ariyo ishingirwaho kugira umuntu asali rero akaba yayishyiraho kugira ngo tuze kuyisobanukirwa no kuyimenya ize kuba mu by'ibanze turaza kuyisoma yose bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم نجرسي نصي صاد صراط نجرسي راط صراط الذين أنعمت عليهم غير هن نجري خير غير المغضوب عليهم ولا الضالين نانغو وكبا وايسو مبورتونا hano noneho hari isomo rindi riri farahi cyangwa se riri rishamikiye ku yandi masomo ari ryo somo ryigisha kuri aliful mamduda alifu y'ubutinde cyangwa ndende wal alif sura alif alifu ihin zose zikora akazi ko gukurura zigatandukanyira ku myandikire iyi ngiyi yandikwa gutya alifu y'ubutinde alifu y'ubutinde yandikwa gutya hanyuma alifu y'ubutinde yandikwa gutya hanyuma alifu bita almaksura alifu ihinnye ikandikwa gutya hanyuma hano kuri iyi ya iyo ubishaka wongeraho aka ka alifu gahagaze nk'uko twabibonye gatoya ariko bita alifu sagira imla hanyuma ngaha ni cyandikwa cyangwa se kunoza الدرس الرابع عشر isomo rya cumi na kane bibanze ku nyuguti ya ha uburyo yandikwa ahangaha ni ha iri ku ntangiriro iyi ngiyi ni ha iri hagati hanyuma iyi ni ha iri ku mpera y'ijambo
اسمع وردد ثم اكتب سما umviriza unasubiremo hanyuma unandike. Iyi niha iri ku ntangiriro mu jambo haraba. Hanyuma iyi niha iyi niha iri hagati ikaba iri no mu nyuguti zigira uburyo bwinshi zandikwamo. Hanyuma iyi niha iri ku mpera y'ijambo. Na nyuma yahangaha bahise bashiramo bahise bashiraho atamyiz bayna alha wal ha, itandukaniro rya ha na ha kubera ko abantu bakunda kubikoramo amakosa cyane. Hari hana n'ijambo hana, rero biratandukanye. Hari hana na hana, hari rahibu na rahibu, na amagambo biratandukanye. Rahi na rahi, urumva ko bitandukanye. Na hakaza tadrib, umwitozo. اقرأي الجمل الآتية سومينيرو زكوريتي. هاري هذا زهير يهتم بدراسته. زريمو هازوس هشام طالب مجتهد ومهذب، إنه الأول في فصله. المؤمن لا يهاب الهلاك في سبيل الله، فدينه أهم شيء في حياته. قرتو أكابيسو مانيز. Hanyuma harimo isomo nanone rishamikiye kuri ririya, ari byo hamzatul qat'i na hamzatul wasli. Twarabibona, hamza y'umwimerere na hamza y'intira. Hamza y'umwimerere twabonye ko ari hamza ibifite ka hamza hejuru, ishobora kwandikwa ku yandikwa ku ntangiriro y'ijambo igasomwa yaba itangirira ijambo cyangwa se iri hagati y'ijambo. Hamzatu alwasli cyangwa hamza y'intirano twabonye ko ari hamza igihe cyose iza ikabikurikiwe n'inyuguti ifite sukuni, ikaza kubera yuko abarabu batashobora gusoma ijambo ritangizwa na sukuni, bakaba barishyize hari inyongera cyangwa se ari intirano kugira ngo babashe gusoma iryo jambo. Rero iyo iri hagati akamaro kayo kaba katagihari, ikavanwamo gusomwa uretse igasigara yanditswe gusa, uretse ahantu hamwe twabonye ku jambo bismillah. Na niho yandikwa nako irasibwa kandi ninasomye. Hari rero nkingera hangara ana iyi a itangira niyo hamzatu alqatra cyangwa se hamza y'umwimerere. Iyi ngiyi niyo hamza y'umwimerere. Hanyuma iyi anna nayo ni hamza y'umwimerere. Ahmadu ni hamza y'umwimerere. Twarabibonye muri video muri rusange. Hanyuma hakaza ibingibi birimo hamza itari y'umwimerere. Hari al, hakaza alla. Izi a zose ziri aha ngaha ni hamza alwasl. Ittaraba isti'mal, uwashaka kubyumva neza yagenda akumviriza video mu buryo burambuye. Noneho atamyiz bayna hamzatul qat'i wal ayn, itandukaniro rya hamzatul qat'i ndetse hamza y'umwimerere ndetse na ayn, itandukaniro rya hamza y'umwimerere ndetse na ayn. Na itandukaniro rya hamza y'umwimerere ndetse na ayin, murabona ko bijya gusa na hamwe bamwe banayita ko ari umutwe wa ayin. Iyi ngiyi na itandukaniro rero nk'uko tubireba, hari amarun, urumva ko tuyisoma amarun, hanyuma handi tugasoma amarun, anna hano tugasoma anna. Turajyanira nako nari nibeshe ntabwo ari gutya yandikwa gutya. Lahza na gutyo niko yandikwa na gutyo gukomeza. Noneho bakavuga ngo ba khatan, ngo shira akarongo chagakoni cyangwa akarongo tahta alkalimati allati fiha hamzatul qat'i, munsi y'ijambo ririmo hamza y'umwimerere. Wa khataini tahta allati fiha hamzatu alwasl, n'uturongo tubiri munsi y'iririmo hamza y'intira, munsi y'ijambo ririmo hamza y'intira. Na
angaha hari amagambo akurikira nubwo ngo niba urugero iri jambo islam al islam hamza iritangirira nkuko twese tubibona ni hamza yinirano ariyo ihora kuri alifu na ra icyo gihe turacaho uturongo tungahe turacaho uturongo tubiri hanyuma al abu ni hamza y'umwimerere turacaho akarongo kamwe gutyo ugukomeza kugeza kumera insha Allah na tadrib umwitozo ikra iljumala altaliya thumma kutuba somineruro zikurikira nurangiza uzandike azuru asdiqai fil a'yad alimtu anna umar ibn al-khattabi khalifatun adil qala Allah ta'ala wa innaka la'ala khuluqin 'azimin gukomeza na ahangaha rero ni isomo rya 14 rirangira الدرس الخامس عشر اسمه جاتومي نجاتا اسمه جاتومي نجاتا نتويجي شكو نيوغوتي يوا تقوابو نيكو واو إذا فتانا نيوغوتي كوريكي إفتانا نيو يبانجي جيكوس نيو مانبانغا نيواو إكوريكي اندي نيوغوتي شانغيري هكاتي نيوغوتي يانديو نا إي نيواو إتانجي لامراونا كاريو نيني كوكونا إفتانا نيوغوتي يكوريكي هانيوما إي نيواو نا nkuko tubivuze ibanza hanyuma iyi ni wawe iri hagati murabona ko yafatanye n'inyuguti ya ibanjirije hanyuma iyi ni wawe iri kumera murabona ko ari yongine gukomeza na hanyuma tadribat imyitozo atadribul awwal imyitozo wa mbere ni uguhuza inyuguti kugira ngo ukoremo ijambo ahangaho urugero twavuga ngo wadudun twakwandika ijambo wadudun wenda ndaza kwandika ijambo rimwe insha Allah hari ijambo hano ijambo wadudun na ijambo wa dudun wadudun izi nyuguti nago zitondetse ubwo akazi kuba ari ukuzi baruko zitondeka na wadudun na gutyo muraribona ijambo hano tugakuramo ijambo zuhurun nirindi wenda wabona rimeze nkaryo ariko ryemewe zuhurun anga tugakuramo ijambo rasulun anga tugakuramo ijambo muslimuna anga tugakuramo ijambo mamduhun cha mahmudun ayo yose aremewe na kwakomeje atadribu thani umwitozo wa kabiri ikra ma yali thumma ktubu soma ibi bikurikira nurangiza ubyandike wajada wahidun siwakahu fawqa alkhizana wahidi yasanze umuswake we hejuru y'akabati wa'ada alwalidu zawjatahu wa awladahu bi rihlatin ila alriyad fi nihayati alusbu' ngo umubyeyi cyangwa umupapa cyangwa umugabo yasezeranyije umugore we n'abana be ko bazakora urugendo byo bimenyerewe nka picnic rujya Riyadi mu mujyi wa Riyadi mu mpera y'icyumweru atamyiz baina alha wa ta'i almarbuta itandukaniro rya ha ndetse na ta'u almarbuta anga ni itandukaniro riri hagati ya ta iyingi ndetse na ha igiye biri kume murebe hari ijambo fatahu iyi niha hanyuma fatatun iyi ni ta byandikwa kimwe bigatandukanira ku tudomo ibyo ngibyo wenda byamenyekana hanyuma iyo duhagaze bivugwa kimwe urugero
fatah fatah urumva byose mbivuze kimwe rero ikizabigutandukanyiriza igihe umuntu abihagazeho ni igihe ni uburyo abizanye mu nteruro ni kumenya icyagamije ariko iyo umuntu ahagaze birakugora kumenya icyagamije qanatun qanahun aya magambo ariko ahagaze ntago wapfa kubimenya keretse umenye icyagamije naho mu myandikireho biratandukanye urugero madrasatun mudarrisuhu murabona ko bijya kwandikwa mu buryo ubusa uramutse ubibonye wagira ngo ni kimwe ariko bigatandukanira kutudomo bigatandukanira kutudomo na twakomeje atamyiz baina ta il maftuha wa ta il marbut tandukaniro rya ta ifunguye na ta ifunze tabaan mu myandikire biratandukanye ariko mu misomere niho wenda nge nagira icyo mvuga talibatun iyi ni ta ifunze talibatun ni ta ifunguye twarabibonye mwabireba no muri video nabivuzeho mu buryo burambuye talibatun turamutse duhagaze tuba ngo talibah ariko talibatun duhagaze tuba ngo talibat murumva ko bitandukanye thamma thammat urumva yo uyihagararaho ikumvikana tadrib umwitozo ta'ammal ma yali shishoza muri ibi bikurikira ijambo duri ni ijambo dauri aha ni itandukaniro ry'igihe waw cyangwa se waw na waw yaje ari ubutinde nigiye waw yaje ari waw sakina cyangwa se waw yaje ifite sukuni nigiye waw yaje ifite asukuni niyo ngo rero bifite itandukaniro iyo yaje ifite sukuni ibanzirizwa na kasra cyangwa na fatha na iyo yaje ifite ari yubutinde ibanzirizwa na dhamma nkuko twabibonye quli qawli qumi qawmi gukomeza kugera ku mera imla icyandikwa na twakomeje isomo rya nyuma gatandatu atadribu sadis ashara umwitozo wa 16 nako isomo rya 16 adarusu sadis ashara ni isomo ritwigisha ku nyuguti ya ya nayo ni inyuguti ifatana ahantu hose ikandikwa hejuru igihe ibanza nako ibanza n'igihe iri hagati ikandiko ikamanuka hasi igihe iri kumera aha ni igihe iri hagati na isma waradid thumaktu taban imisomere yayo ntabwo ikomeye ahubwo turareba yandikwa gute aha ni igihe iri kuntangiriro iyi niya iri kuntangiriro iyi ngiyi aha ngaha ni igihe iri kuntangiriro aha ngaha ni igihe iri hagati hanyuma anga ni igihe yaje kumera na barakallahu fikum twakomeje tadribat imyitozo atadribu awal umwitozo wa mbere da'a kalimatin tahwi harfa al-ya'i fi al-faraghat al-taliya shira magambo ari inyuguti ya ya ahantu hatarimo ikintu mu magambo akurikira urugero anga ndashiramo ijambo shaykhun murumva ko harimo ya anga hadha tajiru yabi'u murumva ko harimo ya yabi'u ndamutse ndyanditse ya ubwa yabi'u murabona ko harimo ya na tayib turakomeje hakaza ijambo zamili yasiru ya'rifu murumva ko harimo ya ya'rifu lughata al-arabiyya umuvandimwe wanje cyangwa mugenzi wanje yasi azurumi rw'icyara inahu fi mustawa al-akhir ari mugika cyanyuma al-akhir murumva dukuruye harimo ya na asimatul mamlakati al-arabiyya murumva al-arabiyya harimo icyara al-arabiyya harimo ya hanyuma as-suudiyya الرياض ومرغو مكرو و وبغامي بغابا ربو بغا سعودية حريمو ني الرياض الرياض نايو حريمو يا نا بوكوميز بارك الله فيكم التدريب الثاني ونيتوزو وكبير نيتوزو وكبير اقرأ ما يلي ثم اكتبو سوما ايوي كوري كلا نورا جزو بجانبك يلعب زياد وسعيد وإياد في ساحة الحي
زهير يحب الطيور، زهير كوندينيون زياد نسعيد نإياد باريكوتينيرا mumbuga ya gace cyangwa se y'umudugudu. Na hano rero hari hari aya ikurikira ni igice kiboneka muri aya tukurusi. Hano bari kutubwira bati qala Allah ta'ala, Allah yaravuze ati ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Na'am, ukayisoma gutyo. At-tadribu thalith, umwitozo wa gatatu, ta'ammal ma yali, shishoza muri ibi bikurikira. Aha harimo itandukaniro rya ya y'ubutinde na ya yasakin. Hano urabibona yabanjirwe na kasra, ariko ya itari y'ubutinde yabanjirwe na fatha. Siri sayiri, kili kayiri, siri sayiri, murabibona neza. Na jazakumullahu khaira. Mu gusoza rero basoza icyandikwa, akaba ari nawo igitabo kirangiriye. Ariko noneho iki gitabo ninza kukibaha kumera haraza kuba hariho insha Allah ari urupapuro rwatakaye rutarimo, haraza kuba hariho hariho jazakumullahu khairan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.